Radio Televiziyo ubwiyunge uyu munsi turi ku itariki 17 z'ukwezi kwa 11 mu 2021 muri kumwe na Hategekimana Felicitane na Madame Chantal Mutega. Banyarwanda banyarwanda kazi ndabasuhuza ndagushuhuje Madame Chantal Mutega wasuhuza abakunzi bacu noneho tugatangira ikiganiro twateguye kuri uyu munsi utugezaho bimwe mu byahise muri iyi minsi Madame Chantal Mutega. Ndagusuje Felicien wiriwe wirirango imana nakubwi wanyu ni mu gitondo waramutse abansuje n'abanyarwanda kazi bose n'abanyarwanda aho muherereye hose ku mpande enye z'isi yose mugire amahoro y'imana kandi twatumiye kudukurikira kuri radio televiziyo ubwiyunge radio yanyu nkuko twari twabasezeranije ku cyumweru tariki ya 14 z'ukwezi kwa 11 mwaka wa 2021 twari twabwiye ko ingabo zacu ingabo zanyu ingabo za FLN zongeye kujya kotsa umuriro ku ngabo za Agatsiko icyo gihe bikaba byarabaye hari tariki ya 14 nkuko maze kubabwira imirwano ikaba yaramaze isaha imwe kuva saa yine za mu gitondo kugeza saa tanu za mu gitondo bikaba byarabereye mu karere ka Rusizi ku murenge wa Bweyeye mu kagari ka Nyamuzi aho akaba ari mu mudugudu wa hafi y'umudugudu wa Muhiza muri iyo mirwano nyine hakaba inkotanyi esheshatu abasirikare b'inkotanyi esheshatu bazaratakaje ubuzima muri urwo rugamba n'abandi bagakomereka ariko tubijeje ko mu minsi iri imbere tuzazana umuvugizi wa FLN ariwe Irambona Steven Tambula akaza kutubwira mu buryo burambuye uko imirwano yagenze. Felicien nawe warayibumvise ariko tuzabazanira nyine umuvugizi ubibabwiraho niba ari ushaka kugira icyo bivugaho wabivuga tugakomeza. Ya urakoze Madame Chantal Mutega. Hariya muri karakarere hari abanyarwanda batugezaho amakuru batubwira uko ibintu byifashe nubwo leta y'u Rwanda yakaniye idashaka na rimwe haba mu itangazamakuru haba abanyarwanda muri rusange ko ikintu kerekeranye na FLN kivugwa muri karakarere ariko abanyarwanda barabivuga ntago ari abanyarwanda bari hariya mu majyepfo gusa babivuga abanyarwanda haba ari abanyarwanda bari za Kigali bari za Kibungo bari za Butare iriya mirwano ya FLN barayizi kandi barabivuga nubwo leta y'u Rwanda igerageza kubihisha idashaka ko haboneka umuti urambye ku kibazo cyugarije igihugu muri rusange ariko uko byagenda kose baravuga ngo nta gushobora gutwika inzungu zayishe umwotsi ubuziraherezo Madame Chantal Mutega. Nibyo rwose nibyo ariko se Felicien mu Rwanda nyine nkuko bisanzwe harashyushye amakuru hari rwose nuko abaturage badatekanye na gato bafite n'ubwoba bukabije nanone kubera ko uyamboni yawe yabavugiraga nyine bayijyanye bakabibaza uko bagiye kubaho noneho ninde bongera gutakira ariko se Felicien muri ibi mvururu zose muri ibi ntundura y'abanyarwanda muri ibi bihe bidasanzwe naho kari Agatsiko noneho gakojeje umurego gashaka guca umutwe wese uhagurutse ubona imbarutso ya demokarasi imbarutso ya revolution ishoboka ninde wabiyo mbarutso ninde wakira imbarutso kugira ngo nyine abaturage n'uwo bahagurukiye urabibona ute ko nyine muri inzira y'amahoro abantu bakunda no kuvuga n'abantu bo muri ha n'aba opposition yo hanze kunda kuvuga ngo barashaka inzira y'amahoro kandi tubona nyine uhagurutse hose mu iyo nzira abe yayitangira bamuca umutwe ingero ni nyinshi Felicien wowe urabibona ute? Ya urakoze Madame Chantal Mutega. Nge uko mbibona cyangwa uko nabivuga reka ntangirire kuri iyi ngingo baravuga ngo umujura agenzwa n'utuntu tubiri umujura agenzwa no kwica umujura akagenzwa no kwiba
ibyo byose leta ya FPR inkotanyi iyobowe na Perezida Paul Kagame barabyujuje. Icyo rero kubera ko ari barusahurira mu nduru, ngewe iyo nitegereje mbona inzira ya demokarasi cyangwa inzira ya revolution ntagushoboka kubera impamvu zikurikira. Abagerageje bose bakareba kaga k'abaturage, bakareba ikintu cyugarije abaturage, bakavuga bati twagira icyo dukora kugira ngo haboneke impinduka nyayo, noneho abaturage bongere bagire ubwisanzure, abaturage bongere bagire kwizana. Leta y'u Rwanda yagikanira kuri buri wese ugize igitekerezo. Hari ingeri za hafi, ubwo turagaruka no ku banyamakuru, reka mere ku banyepolitike. Mwitegereze madamu Victoire Ingabire Umuhoza wavuye mu gihugu cy'Ubuhorande avuga ati ngiye gufatanya n'abanyarwanda gushakisha ubwisanzure kugira ngo abaturage twumva kababuro kabo. Uko byamugendekeye turabizi madamu Chantal Mutega. Noneho haza ikintu cyagahomamunwa gufunga umuntu ukamukatira imyaka 8 yajurira avuga ati n'icyumweru ntago nagombye kugifunga ngwa kubera ko nta cyaha nakoze, bagahita bakuba inshuro ebyiri bakamukatira 16. Ni kwiriya leta y'agatsiko cyangwa iriya leta y'iterabwoba ikora cyane cyane mu rwego rwo gukanga abanyarwanda kubera ko ari barusahurira mu nduru. Bernard Ntaganda nawe yaragerageje uko byagenze murabizi. Hari abani itegeka Theoneste bagerageje uko byabagendekeye murabizi. Murebe umwari Diane Rwigara wavuze ati iki gihugu ko gikora ntago ari byo, ihene irabura bakayishaka ariko umuntu yaburirwa irengero ntiyagire n'umenya ko byabaye. Uko byamugendekeye turakuzi. Ya banyarwanda, banyarwanda kazi nkuko nabivugaga, iyo nitegereje mbona inzira y'amahoro idashoboka bitewe na zirangire zose nabahaye, ahubwo inzira ya revolution aricyo kintu gishoboka bitewe n'uko iri ya leta y'agatsiko yarakaniye. Nta munyarwanda n'umwe ishaka guha ubwisanzure, nta munyarwanda n'umwe ishaka guha ubuhumekero. Mwitegereze mureba aba banyamakuru begeraga abaturage bakababaza kaga barimo, bakabegera bakabatakira abaturage aho kugira ngo leta ishake igisubizo cya rubanda, ahubwo igakora inzira y'umusaraba yo kubafunga, inzira y'umusaraba y'agahotoro yo kubagirira nabi. Ibyo rero ni ibintu bishoboka neza ko abanyarwanda bagomba guhaguruka bagafata buri kimwe cyose kigomba gukuraho ubuyobozi kubera ko bwarananiwe, ubutegetsi bwarananiwe, noneho bagahitamo abantu bashobora guhagararira igihugu mu nyungu z'abanyarwanda. Ndumva ari cyo ngiye naba mbivuzeho madamu Chantal Mutega, ijambo ni ryawe. Nibyo rwose nk'uko bivuze, nanjye ndabona ko revolution baciye mu nzira y'amahoro idashoboka, ntishoboka muri kiriya gihugu cy'iwacu kuko baranangiye, bazi ibyo bakoze, bazi ko nta mahoro bashobora kubona, niko babitekereza kubera ububi. Buriya ngo iyo umuntu agukoreye ikintu kibi, ahubwo n'usigara afite ingingimira yo kuba yakwegera, yo kuba yakubona. Nabo rero bazi ko wenda badohoye abandi bantu baza, abaturage bose baza bakabaryoza ibyo bakoze. Oya, bose bashatse badohora kuko nta bugome abanyarwanda bigize ubundi barangwa, ntibwigize bubarangwaho kubera ko muri natire y'abanyarwanda ntabwo ari abagome, ahubwo kari agatsiko buri abagome kazanye ni kamenye ko imbabazi zishoboka. Bamanura icumu kuko abanyarwanda bararambiwe, ariko twicara tubivuga, ntibashaka kuri kumanura iryo cumu. N'iyo nzira ya revolution mu mahoro ntishoboka, ntibayishaka. Nuko rero ntibahagarare, dukomeze dukenyere, tubabwire ururimi bumva. Ariko se Felicien, bigeze cyangwa birashoboka cyangwa urabibona ute? Ya, urakoze madamu Chantal Mutega. Nta kintu na kimwe kidashoboka aba iyo hari ubushake. Abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda bafite impamvu zigaragara kandi zumvikana ko bagomba kurwanya buriya butegetsi bitewe n'ibibi bukorera abanyarwanda. Ibibi bukorera abanyarwanda ntago bikora mu gihugu gusa, n'abanyarwanda bari hanze bafite akaga. Hari ikintu cyantangaje mu mateka y'isi nigeze numva, leta ishaka n'uburozi bwo kuroga abaturage bayo. Ubundi mu bihugu byateye imbere cyangwa mu bihugu bifite ubwisanzure
biha abaturage ubwisanzure bavuga ko leta ari umubyeyi umubyeyi agomba kuba umubyeyi w'abana ariko leta yacu imeze nk'impyisi rwose kubivuga gutyo nta gitangaza kirimo kuko umuntu ugerageje wari we wese gutaka aho kugira ngo umutabare ahubwo uvuga uti ntago wagombye gutaka nkuko bigeze kubivuga ko gutaka ngo nuguhemuka ngo imfura ipfa nk'intama iyi leta rero ikora gutya ikorera bene igihugu nk'ibi ngibi nta mpamvu rwose abantu bayifuriza ngo nibeho izakomeze gukandamiza rubanda izakomeze gufungira rubanda ubusa izakomeze kwambura rubanda twabo iyi ntago ari leta yagombye kubaho akaba ariyo mpamvu dukangurira abanyarwanda ko tugomba gufatanya twese ubutegetsi bubi bukavaho tugashyiraho ubutegetsi buharanira inyungu za rubanda buharanira inyungu z'igihugu rwose ku ruhande rwanjye nta soni n'ikimwaro bintera kuko uwavuga ngo FPR nigume hariya izakomeza ifungira abantu busa FPR nigume hariya izakomeza irigisa abantu FPR nigume hariya izakomeze yica abanyamakuru murebe abana b'abasore babaziranenge bagombaga kuzakorera igihugu imyaka myinshi cyane ibintu bagenda babakorera twese turabizi Madame Chantal Mutega akaba rero nta mpamvu nimwe ihari yatuma aho bishoboka hose tutakangurira rubanda ko tugomba kwifatanya ubutegetsi bukavaho noneho hakajyaho ubutegetsi bukorera rubanda ndumva aricyo nabivugaho Semwe Felicia ari cyo wabuzi mu Rwanda cyo kiba nyuma yuko imboni ya rubanda yari isigaye cyuma Dieudonné Hassani amaze gutabwa mu gihome hari cyo wumva kivugwa mu Rwanda muri iyi minsi ya abaturage benshi barababaye bababajwe nakaga na kare akaga kiriya mboni ya rubanda cyuma Hassani ndetse na Theoneste Nsengimana bageragerezaga kwegera abaturage abaturage bakababwira kaga barimo twagiye tubona abantu bari hanze baba mu bintu by'ibihome ibintu by'ibyondo twagiye tubona abantu baba mu bihuru ibyo tubibona bigaragazwa n'abanyamakuru barebera rubanda ibyo rero ntago byigeze bishimisha leta y'agatsiko na gatoya kubera ko ikintu kiri hariya mu kiriya gihugu ni ikinyoma n'abantu barya karibwa n'akataribwa ibyagombye gufasha rubanda byose babikira mu gifu cyabo noneho bafashe inzira y'umusaraba yo kubafunga abaturage rero bikaba bibababaje ndetse hakaba hari yongiyeho n'ikindi bari abanyarwanda bagiye begera bari abanyamakuru bakabatakira ubu leta nabo ikaba irimo kugenda agatsiko k'abagendaho babahiga babagirira nabi tukaba rero twongera gutabariza abanyarwanda bari mu kaga baterwa n'iriya leta y'agatsiko iriya leta y'igitugu iriya leta y'igisuti iyobowe na Perezida Paul Kagame ariko igishoboka cyose ibyo agenda akora n'utabibonaga birushaho gufungura amaso abanyarwanda n'utabibonaga akabibona akavuga ati iyi leta nta muntu n'umwe izasiga akaba ariyo mpamvu rwose tugomba gukangurira abanyarwanda ntawe tubwiye ngo najye ku karubanda bamukubita ifuni ntawe tubwiye ngo ni nahaguruke igihe kitaragaragara ko bura butegetsi bugomba kuvaho bamugirire nabi ariko buri munyarwanda wese natekereza icyo gukora kugira ngo ubu butegetsi bw'agahotoro buveho noneho tuzahitemo kubona abantu bashobora kuduha ubwisanzure nk'abanyarwanda Madame Chantal Mutega nibyo rwose hari n'abatugejeho inkuru y'uko abenshi bamwe muri bariya cyuma Hassani yagiye kuvugisha yerekana ububabare bwabo bamutinyutse kumusanga akerekana ububabare bose bwabo ndetse bamwe ngo baba bari mu mazi abira rwose bamerewe nabi hari n'abafashwe ubwo nitumara kubona umuntu wakwemera kubivuga ku mugaragaro twabibagezaho ariko ubwo babitubwiye gutyo batabaza bati mudutabarize bamwe muri bandi dore bene wacu bagiye kuvugana na cyuma babatwaye ahubwo ntituzi ko bamwe bagaruka abandi mu miryango yabo nayo baraza bariho barayibaza ibibazo baratuta ibibazo barayirarira amanywa nijoro bati mudusabire ubwo rero banyarwanda murumva ku gahinda kubona ko umunyamakuru wabavugishije agiye bamutwaye baje kubinyegaho bati ninde wongera kuvuga icyo tubakorera mwumve iyo leta y'abanyarwanda iyo leta y'agatsiko ntabwo ari leta ni agatsiko k'amabandi nyine kaje gufata u Rwanda kugira ngo tsindamire nyine abaturage barugira bacakara ariko abanyarwanda kazi banyarwanda ntagahoro gahanze kandi ntakiranira
uhagurutse wese yiyemeje kwigobotora akarengane uzemere twemere abapfa bapfe cyuma yaratubwiye ati baje kumufata ati ni narabitangiye nanza akarengane mpfuye mfiriye abanyarwanda kuko ireta ntabwo ifunga kabiri iragufunga ubwa mbere ubwa kabiri buvamo mvuyemo yaba ari amasengesho yanyu yaba ari imana itari yarekura yandekura ngo ngende atariko ngiyewe mbasezeyeho ariko nababereye umuvugizi ndabakunda nkunda abanyarwanda kandi nemere kubapfira mwumva amagambo y'intwari nyantwari nuko rona basigaye nabandi nimuhaguruke ibitambo bizabaho uko kare agatsiko karanze hari wavuze ngo kugira ngo ukure igufa mu menyo y'imbwa ngo ugomba kwikubita ubuhiri wahagira ngo niwo uwo mugari rwose ufite ishingiro ntawe twise imbwa ariko ni umugani w'abanyarwanda baca ukurikije nyine aka karengane ukurikije kwanga bara nibo bazi b'u Rwanda nibo bazi b'umunyarwanda ariko muhaguruke duhaguruke twifatanye twese ntakizatunanirwa kari agatsiko kagomba kuvaho karatuyoboje ubwo rero nitumara kubona amakuru adohoye nako nitumara kubona uwemera kuba yabitugezaho akabitubwira tuzagaruka tubabwire muri ayo majwi y'abanyarwanda batabaza abanyarwanda kazi abanyarwanda ibihe birakomeye ariko niba mushaka kuva mu bucakara niduhaguruke dupfe abapfa ariko bazabaho neza rwose twange gupfa kabiri kuko gupfa utagira ijambo gupfa ukoma amashyi mu gihugu cyawe ni ugupfa kabiri ariko se Felicien hari n'andi makuru ubwo wagira icyo wongeraho nawe niba hari ikintu wongeraho kuri ibyo ngibyo by'abariya abaturage badutabaje niba hari icyo nibagiye wagira icyo wongeraho wibutse ukongeraho hanyuma tujye ku ngingo wenda y'inkunga y'imiriro numvise muri Uganda kandi ikaba yarabaye mu minsi ishize no mu Burundi ubwo wagira icyo ubivugaho Felicien ya urakoze madamu Chantal Mutega icyo nabivugaho cyane cyane tugaruka ku kaga k'abanyarwanda abanyarwanda bazaniwe akaga na FPR inkotanyi mbere ya 1994 ndatekereza ko abanyarwanda batari bafite ibibazo nk'ibyo bafite kuri uyu munsi iyo mwitegereje mukabona abantu beguye intwaro muri 1990 bavuga ko baje guharanira uburenganzira bw'abanyarwanda baje guharanira demokarasi mu gihugu cy'u Rwanda rwose munyarwandakazi cyane cyane urubyiruko mwitegereze uburyo mubayeho mwitegereze akaga FPR yazaniye abanyarwanda noneho namwe mwumve ko abo bantu ibyo bavugaga byarukuri uretse ko ngewe nubwo bajya bakunda kuvuga ngo baje kubohoza u Rwanda ahubwo baje kuboha u Rwanda baza kuboha n'abanyarwanda kuko ibintu biriho ntabwo byigeze bibaho mu mateka y'u Rwanda abanyarwanda kera hari indirimbo bajyaga baririmba uko bagiye guhahira i Bugande wabaga afite ikibazo yambukaga umupaka akagenda akajya guhaha akazana amahaho abana bakabaho umudamu wakabaho ndetse n'igihugu kikagira ikintu gifataho muri rusange ariko mwitegereze uburyo bafunze imipaka y'ibihugu byose duturanye kubera ko bo bafite ibya mirenge babasahuye ibya mirenge babatse kubera ko bo bahaze bumva ko bo babayeho abanyarwanda bose bagashira nta kintu byabibatwaye ni nayo mpamvu twongera tuvuga tuti ubutegetsi nk'ubu leta nk'iyi ngiyi ntago yagombye kubaho ikorera abaturage bya mfura mbi noneho akazi ikintu bita sakirirego aricyo cyerekeranye na terorisme cyo kugenda bagasanga abanyarwanda ahantu bahungiye mu bihugu bitandukanye bakajya kubatsindayo biriya n'ubushwanyi n'amahanga nuko utabana n'ibindi bihugu nuko utumvikana n'ibindi bihugu ni leta yiyambitse ubusa ku isi hose nubwo bakomeza kuyikingira ikibaba ariko igihe cyari kigeze ko abantu nk'aba ngaba madamu Chantal Mutega nubwo bajya bakunda kuvuga ngo abantu bakangurira ubutegetsi kuba ngo bakangurira abaturage gukuraho ubutegetsi nge ku bwanjye iyi myaka bamaze babeshya ngo bayobora abanyarwanda nta nubwo bagombaga no kumara n'imyaka ibiri
ariko bamaze igihe kingana gutya kubera iki kubera iterabwoba kubera ubugizi bwa nabi igihe kirageze rero ko abanyarwanda bagomba kuvuga nkuko wari ubivuze ko bagomba guhaguruka bakavuga batabapfa bapfe ariko abasigaye bazabiho bazagira uburenganzira ku gihugu cyabo ndumva aricyo nabivugaho ubwo yenda tugiye kugaruka kuri ibi bintu byerekeranye n'inkongi z'umuriro mu bihugu duturanye cyane cyane tutatinya no kuvuga ko na leta yacu buryo igira akaboko karekare nayo ishobora no gushyiramo akaboko icyo kintu rwose uwagihakana yatwereka ibimenyetso ku byo tuvuga atari kuri Madame Chantal Mutega nibyo rwose nibyo yego nta kimenyetso nta gihamya turabona bifite ariko ukeka ko iriya miriro iterwa n'agatsiko ntabwo byaba ari ntabwo yaba ari ukurengera mwibutse ko ejo bundi mu bukwe bw'umukobwa wa Rwigema Gisa Rwigema perezida w'u Rwanda Paul Kagame yari hanukiriye ajya kwishongora ajya kudobya ubukwe bw'umwana kandi umwana wese aza kuvugamo ibintu bya politike kandi ngo ari n'umukwe mukuru araza afata ijambo mwumvise mwese byavugiwemo si ngombwa kubisubiramo ariko cyane cyane arishongora ati bariya ntabwo aribo batugize ntacyo batugize twebwe tura ntacyo batumariye ntabwo aribo batugize abantu ntabwo aribo batugize icyo turi cyo ubwo yavugaga ngo Buganda kubera ko umwana wa Rwigema Gisa Rwigema Junior yazaga ya ntabwo yaje muri ubwo bukwe bwa mushiki we ntabwo yabujemo kandi mwumvise ko mushiki we nyine amukunda cyane yaramuvuzeho neza ariko araza nguye niyo yaje akigira muri Uganda akongera kwisubiraho yibera ubwo se bisobanuye iki koko bisobanuye iki kubona umwana muwo abenshi ngo bita intwari yabo aza agatinya kwinjira mu Rwanda muri icyo gihugu cye cyagombye kubike ise yamene ya maraso hanyuma ndakaza Kagame ati ese ya burya yanze kuza kubera iki kubera ko azi akaboko kabi cyane ka Paul Kagame azi ubugome bwe buriya ntanashidikanya ko n'urupfu rwa se yabarugizemo uruhare mwabonye nyirasenge yitaba Imana abantu bagiye kumushyingura uko banganaga igipfunsi cy'abantu bagiye gushyingura mushiki wo bita intwari abenshi bita intwari ubwo se ibintu byagombye kubwira abanyarwanda bose ko agatsiko gashaka ikuzo ryako gusa nta wundi gashaka bagushobora no kwikora mu nda ariko bo bakagumana ako ubwo butegetsi bwabo naho rero umwana wa Rwigema yanze kuza nyine kwazi ko bamushakisha bashobora kumuca umutwe ariko icyo nakunze nuko umukobwa wa Rwigema muri ubwo bukwe bwe yahagurutse akavuga ijambo akavuga neza ukuntu umusaza we yamureze aho yari agiye kwiga akamubera se ariko hatungutse ijambo na rimwe ryo kuvuga uwo perezida wa Kagame uri aho muri ubwo bukwe habe no kuvuga ati nyakuba perezida ati wakoze kudushanya yaramwinyoye neza ibyo rero nyagasaba abanyarwanda akazi abanyarwanda bibahe kwibaza ukuntu umukobwa yahaguruka ntagira icyo avuga ngo uwo perezida yice aho ngaho Felicien nawe wagira icyo ubivugaho ya urakoze Madame Chantal Mutega kuri biriya nanjye narabikurikiye byambereye n'urujijo kubera ko mama w'umwana ni nawe wahaye ijambo perezida wa Repubulika noneho nkibaza abo bita MC baba bari mu bashinzwe ibyo gutanga amagambo icyo bakoraga nabyo ni ikindi kintu cyambereye urujijo ariko yenda ntago ari cyo kintu ngambiriye ndagaruka ku kibazo cy'umuhungu wa Rwigema kubona mushiki we bareranwe akamurera nk'uko yabyivugiye bakabana bakagira bate ubukwe bwe buba agatinya kujya gutaha ubukwe bwa mushiki we ni ikindi kibazo kitoroshye
ni ikibazo abanyarwanda benshi bafite bari hanze ntago ariko bose bakoze ibyaha mu gihugu cy'u Rwanda ngo batinya kujyayo ngo batabafata ariko kubera rya terabwoba ni ikintu kitoroshye impamvu mbivuga hari benshi bajyayo bagashimutwa bakaburirwa irengero hari benshi bajya no mu bihugu by'abaturanyi bakagenda bakabashimutirayo cyangwa bakabatsindayo akaba ari terabwoba leta y'u Rwanda yishyize ku banyarwanda bose cyane cyane mwitegereze nk'umuhungu wa Rwigema utinya kuba yajyayo ngo ajye gutaha ubukwe bwa mushiki we bavukana mushiki we w'imfubyi babuze papa wabo bakiri batoya babana na mama wabo ariko mwitegereze mwumve umuntu ugenda akajya mu gihugu cy'abaturanyi ariko agatinya gukandagira mu gihugu yavukiyemo cyangwa mu gihugu yatashyemo avuye ishyanga uyu munsi akaba ari impunzi no kuri uyu munsi nanone ibyo rero ni ikintu gisangiwe n'abanyarwanda benshi cyane umubare munini ufite icyo kibazo akaba ari nayo mpamvu tugomba kureba ubu butegetsi tugomba kuburwanya bukavaho mbisubiremo kenshi ubutegetsi tugomba kuburwanya bukavaho hakajyaho ubuyobozi bwa Rwanda buha abanyarwanda ubwisanzure ubuyobozi buzamenya umunyarwanda uri imbere mu gihugu n'umunyarwanda uri hanze yaba yahuye n'ingorane inchingano za leta nizo kureba akaga umunyarwanda yahuye nayo ibi bihugu tubamo nka leta zunze umwe za Amerika zishobora kohereza indege na batayo y'abasirikare mu gihugu runaka bitewe n'umuturage wabo uburenganiye muri icyo gihugu kubera ko baha agaciro akamaro k'umwene gihugu bareba imbaraga z'umwene gihugu ibyo zikorera igihugu cye biba ari byinshi ni nayo mpamvu umwene gihugu yagombye guhabwa agaciro ariko leta y'iwacu irafata nk'uyu muhungu wa Rwigema n'abandi bose bagombye kugirira akamaro igihugu bakabangaza bakabaheza ihashyanga bagafata Kizito Mihigo abanyarwanda benshi bakundaga abanyarwanda benshi biyumvagamo wakoreraga igihugu bakabaramuhitanye n'abandi benshi nashobora kurondora hari byinshi bishoboka ko iyi leta tugomba gukoresha buri kimwe cyose gishoboka ikavaho abanyarwanda tukongera tukagira ubwisanzure ndetse n'ibihuturanye bikagira ubwisanzure kuko iba leta ikajya gufata umwere gihugu ikamwicira mu gihugu yaratuyemo biba bigaragara ko iba yateye ikindi gihugu ibyo bintu umuntu uza mu masezerano mpuzamahanga ni terorisme yo guteroriza ndetse n'ibihugu by'ibituranyi cyangwa n'ibihugu bya kure iyo ugiye gukorerayo cyane cyane ikintu cy'ubugizi bwa nabi cy'ubwicanyi Madamu Chantal Mutega igihe kirageze ko abanyarwanda tugomba kubakangurira ko buri wese afite imbaraga buri wese afite ibitekerezo ko yakora icyo ashoboye twese tukarebera hamwe kwa kaga twazaniwe na leta ya FPR Inkotanyi na Perezida Paul Kagame kazarangira kandi kugira ngo kazarangire nta bandi bantu bagomba kukarangiza uretse ubwacu abanyarwanda Madamu Chantal Mutega nibyo rwose abanyarwanda kazi abanyarwanda nimuhaguruke batarahaguruka twese twishyire hamwe dufatanye igihe kirageze cyangwa gitangiye no kurenga tudafatanije ntacyo tuzageraho nimuze mushyigikire ingabo za FLN zahagurutse rugikubita zikemera kuba zamena n'amaraso yazo ariko zikavuga ziti ntabwo tuzahumeka u Rwanda rukiri ku ngoyi y'agatsiko ntabwo igihugu ari cy'agatsiko kaje kuva muri 1990 kaje kuyogoza u Rwanda kaje kutsikama u Rwanda kwaje gusahura u Rwanda kaje gushyira abanyarwanda ku ngoyi kubagira abacakara mu gihugu cyabo abanyarwanda kazi abanyarwanda nimuze mushyigikire abasore n'inkumi bibumbiye muri FLN maze dutsinzure kare agatsiko kaviho burundu umunyarwanda yishyire yizane umunyarwanda uwo ari we wese umuhutu umutwa n'umututsi uwo ari we wese yumve ko u Rwanda ari urwe yumve ko agomba kwisanzura mu gihugu cye ko nta wumurusha kuba umwene gihugu kurusha nta wumurusha kuba umwene gihugu twese hamwe tuzatsinda twese hamwe tuzabishobora ya urakoze Madamu Chantal Mutega dusoza ikiganiro icyo nanjye nakongera kwibutsa abanyarwanda nta muntu wiyima afite umwima FPR yatuzaniye akaga aka kaga kagomba kurangira kandi kagomba kurangizwa n'abanyarwanda ntabwo dusaba buri wese ngo nakore nk'ibyo ukora Madamu Chantal Mutega ukora byinshi
ni nayo mpamvu ba wicaye muri aya masaha kandi hari ibindi wagombye gukora wongera kwibutsa abanyarwanda ko ari cyo twagombye gukora rero turakangurira abanyarwanda ko bagombye gukora icyo bashoboye mu nzira ishoboka revolusiyo zose hari abantu bafati ya mbere ndetse bamwe bakagwa ku rugamba ariko abasigaye bakabaho neza twe duharanira ko umunyarwanda yagombye kugira ubwisanzure duharanira ko umunyarwanda yagombye kugira uburenganzira bw'ikiremwa muntu kandi akumva ko abikwiriye nta wagomba kubisabira imbabazi ni nayo mpamvu tuvuga aka kaga kose kaba ku banyarwanda tukaba rero dusaba buri wese ko ahawe ikaze kuri radio televiziyo ubwiyunge akavuga icyo ashaka n'utanabishoboye muduha ibitekerezo byanyu tujye tubitambutsa bizagirira abanyarwanda kamaro nicyo cyaduhagurukije kandi twizera neza ko nkuko madame Chantal Mutega yarabivuze mushyigikira ingabo zanyu ingabo za FRN ni ingabo z'abanyarwanda ziharanira ubwisanzure bw'abanyarwanda ziharanira ko abanyarwanda bagombye kubana bakabana neza buri muntu wese akagira uburenganzira rwose turabasaba mu bashyigikire ushaka kugira ngo ashobore kumenya makuru arambuye mujye mudushaka mufite contact zacu noneho tubagezeho amakuru cyangwa mutwandikire ku rubuga rwa radio televiziyo ubwiyunge noneho tubaha amakuru arambuye tubahe naho mwagomba kunyuza kugira ngo mukigikire abasore banyu ba FRN banyarwanda banyarwanda kazi rero mukomeze kwihangana turi mu bigeragezo ariko nta joro ridacya nta mvura idahita turabizi neza ko uko bizagenda igihe kizagera tukongera natwe tukishima nkuko abene abandi bene igihugu bibindi bihugu duturanye bishima igihe kirageze mwitegereze murebe ubu muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'ubunani abanyakenya bagiye gutaha bagi wabo bagiye kwisanzura iwabo abagande bagiye gutaha abakongomani bagiye gutaha abarundi bagiye gutaha abatanzaniye bagiye gutaha ariko twebwe abanyarwanda ntago dufite uburenganzira bwo kujya mu gihugu cyacu ngo tujye gusabana n'abandi banyarwanda bariyo bitewe n'agatsiko kari hariya mu Rwanda k'iterabwoba ibyo bintu kugira ngo birangire ni twebwe tugomba kubigiramo uruhare ya banyarwanda banyarwanda kazi mukomeze kwihangana nta mvura idahita nkuko nari mbivuze kandi Imana niyo nkuru nubwo turi mu kaga igihe cyo gutabarwa kirageze.